Hagiye haba udusha twinshi. Hagiye haba udusha twinshi pe. Ariko reka duhere, reka dukategorize ibintu gutya. Reka duhere ku bavugabutumwa. Hari abagiye bavugwa cyane. Hari abavugabutumwa, ngira ngo murabyibuka, hari bamwe muri twe n'ubundi bavugabutumwa bavuze ngo Kayini we, ngo kubera iki, ngo Paul yabwiye Kayini ngo ni ukubera iki utishimye. Ako kantu karatrendinze, ngira ngo mwarabibonye. Kakoze igitaramo. Karabiciye ariko ngo kagirira ako kantu ngo Paul we. Ngo No. Paul No. yabwiye Kayini. Kayini yabwiye Paul. Yabwiye Paul. Ngo ni ukubera ko utishimye, ngo ati ni amatafari narimo mbwira ko ndakorera, ndi muri uwo mushinga Ariko ngo ivugabutumwa yamateze ry'iki gihe naryo yewe. Ngo yamateza akavuyo cyane. Eh? Bamabwira ati iyo sadaka nimutayizana ndabaheza ababyeyi banjye. Ibyo nabyo byaravuzwe. Byaratrendinze cyane, cyane. Ndetse byazanye ibiganiro byinshi nyine ku ma YouTube ndetse no mu makanisa, abantu bibaza ati ese nimba muhagurutse gutangisha isadaka, nimba ari iy'inyubako iba iy'inyubako, nimba ari iy'umuvugabutumwa iba Niba iy'umuvugabutumwa umuvugabutumwa. ukora. Noneho ukibaza se, ubu insengero z'ubu nimuzaba mutumiza umuvugabutumwa azoza aza yitwaje iciwe giseke, ku buryo muzoza mutura nimurangiza kugira ngo ntihabeho wenda ntuza bariya bashatse ngo wenda ngo bararebamo. Bacanganye. Nibarangiza cyama gifata. Turashimira ndetse na Nyamwiza. Mwe tumwifurije na Noheli nziza n'umwaka musha muhire, Nyamwiza. Yazanye Rwose. ijambo kazarika rirakwira. Ipepu kazarika. Ipepu. Turamusuhuza rero Ryari rimufashe. Ahari. Akunda kurivuga rya gica ryari rimukozeho, ariko nyine rezi make byarangiye Yes, n'ubundi. Turamusuhuza rero ahari ku Masimba TV. Irakije mikorofone hano. Dukomeje kubaha ikaze mwese abadukurikiye hano kuri ibi binyamakuru byacu. Kuri uno munsi twihurije hamwe turi kubaganiriza Joshua Entertainment, Rugeza TV na AM TV Show. Ibyo binyamakuru nibyo biri hamwe hano, tugiye kuba tubaganiriza, twibukanya bimwe n'ibindi byaranze uno mwaka. Ya, turakubita hirya no hino, turavanga gipfa kuba cyaravuzwe. Rero rumeze gute? Ndishimye, morale ni yose ku badukurikiye hirya no hino. Ndabona Meze neza, ndi wishimye. en forme. Yeah. Ndaramutsa abantu bose bankurikira uko bwije n'uko bukeye, abari Australia, Canada, mu Bwongereza, Amerika, Australia n'ubundi ndetse na Pays-Bas cyangwa se pays Scandinave, n'abo muri za Norway, abari i Kinshasa barimo umuhungu ufunzwe bita Mutunzi Kijamba n'abandi bose bafunganwe bazize uko baremwe, bose nabo tubahaye pole. Ariko kandi ndaramutsa probably umuryango wanje uri Canada, ni munini, harimo abana bita ba Shema, abo bita ba Helpa, ba Joyeze, ba Aime na mukecuru muri rusange, n'abandi bose batiyumvisemo biyumvemo ko nabo bagize gute, mbaramukije ko bari babisabye. Ndabaramukije cyane. Ndabaramukije ko koga nta handi koga simba ukuboko uretse nyine kubabwira kuri microphone. Turabaramukije mwese. Hanyuma kuko bwana munyamakuru wari Reka utangiye mbaze ikiganiro. Niyegereze FM hano nawe. Meze bite? Yewe, meze neza. Urakeye? Usibye ko mbona turi buseke gusa, tukagira ruraka aravuga karasuhuza abantu agaseka. Wowe ngo hari abamubwiye kubasuhuza. Inashe. N'indasho. N'indasho. Zahozeho, ni biri normal. Oya, ni gacagiye kuri radiyo kera bagize bavuga ngo Biriya byari batanga byiza. umwanya w'intasho. Aha nandi Kandi ni nizo na radiyo byiza. zacu. Ubu niho natwe tugeze. Ni byiza Ni cyane. nayo radiyo yacu. Indasho, buri muntu wese uzoza ugukenera, akeneye gutanga indasho kuri microphone, uzoza wamubikora kuko ni wa mwanya mwiza nyine w'indasho. Aha, turabiyegereje rero bavandimwe mwese mukomeje kudukurikira nk'uko bisanzwe, abakurikirana aya macano ko ari atatu nk'uko twakomeje kuyasubiramo. Dukomeje kubaha akazi tubabwira ngo mukore subscribe, share ndetse na comment. Biradufasha rimwe na rimwe. Burya rora hari igihe umuntu atera comment akaba yagutuka, akagutukira ku babyeyi cyangwa se akaba yakubwira ikindi kintu kibi, ariko burya hari igihe usoma comment, wenda hari n'izindi comment usoma. Zikakungura ubundi bwenge. Burya ntukabwira umuntu ngo buriya n'ugiye gutekereza kugutuka, haba hari ukuntu wenda aba yararizwe, cyangwa njyewe sinahangara umwanya wo kuvuga ngo mfate comment y'igitutsi nyituka umuntu. Ahubwo wenda numvise ko yavuze amakosa, namugira inama, nkamubwira ati: "Yewe, ahangaha wavuze nabi, gira gutya, niho ibintu byagenda neza." Siko kwiza ba. Hanyuma rero tugiye kwinjira rero mu kiganiro kindi, ariko noneho tugiye kuvuga ku bintu byagiye bitrendinga hano mu minsi yashize, ku nkuru zagiye y'umwaka wose. Z'umwaka Ni wose. ukuvuga ngo ni showbiz y'ibyaranzwe n'uyu mwaka wose. Ibyaranzwe n'umwaka wose. Ni byinshi. Ni byinshi. Hanyuma rero ni byinshi nk'uko uvuze ngo ni ko ndabura icyo duheraho. Noneho kubera ko nyine ari byinshi kandi umwaka ni muremure, Ni muremure. hagiye havugwamo ibintu byinshi byinshi cyane. Hagiye haba udusha twinshi. Hagiye haba udusha Twinshi pe. Ariko reka duhere, reka dukategorize ibintu gutya, reka duhere ku bavugabutumwa. Hari abagiye bavugwa cyane. Hari abavugabutumwa, ngira ngo murabyibuka, hari bamwe muri twe n'ubundi bavugabutumwa bavuze ngo Kayini we, ngo kubera iki, ngo Paul yabwiye Kayini ngo ni ukubera ko utishimye. Ako kantu karatrendinze, ngira ngo mwarabibonye. Kakoze igitabo. Karabiciye ariko ngo kagirira ako kantu ngo Paul we Ngo no Paul yabwiye Kayini. Kayini yabwiye Paul Yabwiye Paul. Ngo ni ukubera ko utishimye, ngo utamerewe neza. Ako kantu. Icyo kintu, iryo jambo ryakwiriye ahantu hose, Ahantu ndetse hose kugeza n'ubu ryaratrendinze ngubu kabisa. abantu benshi Baracyakorikoresha. baracyakoresha. Uhura n'umuntu ngo: "Ese kutishimye?" Nasetse ari akantu, urabona aka karirimbo abantu baba baririmba ngo kasongo Mubali nanga. Ngo mubali nanga muzandu kavuye. Iyo ni indirimbo yatangiye muri 1988, ni iya kera muri Kera, Congo. ni iya kera. Noneho mwumve igitangaje, umuntu noneho wakazamuye ni umupasiteri ubu nyine uri i Bugande. Uwo mupasiteri yarimo abwiriza ejo bundi ngo arangize, niho yagakuye, aravuga ngo ibo kera ngo abakiri abana, ngo base bajaga kunywa ngo amayoga. Noneho ibo ngo akazi kabo bakoraga ngo kwari gufata amabuye, nk'amwe amabuye y'itoroshi, ngo bakaja kuyanika. Ngo ibo ntibari bumvaga amakuru, ntibarebaga amakuru icyo gihe à l'époque. Ngo ikintu bakoraga, noneho iyo ndirimbo ngo niyo ya trendingaga, yabicaga bigacika, bashiragamo amabuye, bashira kuri radiyo, bakumvaga ya ndirimbo. Gasongo. Gasongo. Gasongo mubali nanga, ngo ni aho ngaho. None ni muri ubwo buryo nizo nari mvuze. Utwo ni utuntu twagiye tugira gute, dutrendinga hano hanze mu buryo budasanzwe. Tuzoza tugenda tunagaruka. Tuzoza tugenda tunagaruka. Usibye ko nyine hari bimwe bitogaruka, kubera kuko buriya ibintu bibi cyane ntibikunze kugaruka. Ngira ngo uribuka ibya Stella na Franco, ngo ubushize ukuntu byabiciye bigaca. Ariko itu Izo urabigaruye kandi. Nabonye ikintu cyazamuye émotions z'abantu. Frank ngo ariko ngo barinze kumushakisha na drone, yitsinze yabuze. Ni za drone za Israel. None Iriya nkuru nayo yaravuzwe iriya cyane. nkuru yaratrendinze. Yaravuzwe cyane Yakoze cyane, igitangaza, kandi yakoze yasaga igitangaza. n'aho ariyo ibaye nyine muri buriya buryo ya mbere muri uriya mwaka, nubwo nyuma yaho hagiye hagaragara Ese hajya ikindi niki gishya. yakoze utunyuriyemo gake? Okay, Niki cyabaye hagati? ntigarura ni uko nyine urumva umuntu. Oya, hari wenda nk'abatarayumvise. Ntawe utayizi, nkaba ari wewe wenda niba utarayumvise. Niki Niba cyaba? ufite amatsiko, tukurangira ahantu, tuguha website uyishaka. Nyine umuhungu yategeye umukobwa ngo agere muri Amerika, amwereka mu bworo bw'ikirenge, amukubita strike. Yahise amukorera icyo bita nuza reuse content, ariko Iriya nkuru ni inkuru yavuzwe cyane cyane yaratrendinze, kabisa. habe n'umwana mutoya arayizi. Buriya wenda n'ikintu twabwira abadukurikiye, niba turi kuvuga izi nkuru nyine za trendinze, Tujye dutanga zavuzwe. n'inama. Yes, umuntu wese ugeze nyine mu gihe cyo kuvugwa cyangwa se ukoze ikintu kikaba nyine gutya, ntakihebe. Cyane. Kubera ko izi ni inkuru, social media izishusha ibintu. Bwacya bigaho. Bwaca ubuzima bugakomeza. Cyane. Rero ntugafate umwanzuro mubi ngo wavuzwe cyangwa wakuwe. Kandi nerega n'uwanze kuvugwa hari utazivugwa se yeze mu nda kwa Cyane nyina. rwose. Ikindi cya kabiri, abantu babyumve cyane, si uko wenda twishimiye kugarura akashize gusa, twebwe ni ugushaka kubabwira ibintu bituma mwumva n'abatariyumva muziyumva n'ejo. Harimo inama zigera kuri zibiri. Iya mbere tugiye kubaha, tugiye kubabwira ko uko wavugwa kose, ibintu bitatu bishobora gutuma kwa kuvuga kwawe gushira cyangwa se guceceka. Icya mbere, wewe wenyine ugomba guceceka mu gihe wahuye n'icyo kibazo, ukirinda kuvuga. Icya kabiri, iyo ni intwaro ya mbere. Intwaro ya kabiri ni ibihe. Buriya ibihe ni igitangaza mwa bantu. Timureba ko kera uko twinjiye mu wundi mwaka wa 2025, kera habura iminsi ingahe? 3, 4. Bivuga ngo uko ibi byabaye muri uyu wa 2024, uko biribagiranye. Ni nk'umuvuko biragiye. Rero ikibazo cyose n'ikibazo kikugeraho, nubwo wenda we utaravugwa, n'ejo wovugwa, ntukiyahure, uzoceceke. Icya kabiri, ubihe igihe. Igihe nicyo kiza kimara ibintu. Twikomereze ako kari akanama twari Oya. dutanze. Cyane, n'ubundi ni uko nyine ni ukugenda nyine tubwira abantu yego ibyagiye biba, ariko kandi no kubagira nyine inama cyangwa se gutanga ibitekerezo nyine kuri ibyo byose, kuri izo situation zigenda ziba, kandi ziba ku bantu, undi ziba ku biti cyangwa inyamaswa. Kandi umuntu ni mugari, umuntu ntabwo ari igihe runaka nyine kibaye kigushikiye wumve ngo isi kwikubiseho. Oya, nyuma y'ibyo bihe hari ubuzima bukomeza. Cyane. Yes, twari dutangiye rero ako twari tutarava ku bavugabutumwa. Umwe twari twumuvuyeho, hari undi nawe ku bw'ama commentaires yagiye atanga mu ikanisa, mu du termes twinshi yagiye azana, amagambo menshi nyine yagiye avuga, wenda atari atanditse muri Bibiliya, byatumye nawe agenda avugwa cyane cyangwa se arya hit nyine nk'uko babivuga muri uno mwaka. Hari uwavuze ngo igitaramo kigeze niba ari he? Muri nyina. Uwari nawe avuze ngo wazanye ibintu byo gucanga cyangwa se sadaka y'umuvugabutumwa. Umuvugabutumwa. Aravuga ngo Yakoze igitangaza. Wamucangiye isadaka. Ko ndagira gutya nkamubona, nagira gutya simubonye, akananandaho, ariko nongera kwerekeza amaso iriya ko nama ndangizi yari ubwo kuba dukurikiye ntitumuvuze ati noneho nta n'umwe turi bwongere ku. Ngo bamucangiye isadaka y'ivugabutumwa, baje kumuha bamuha inusu, baravuga ngo ibindi ni inyubako, ngese ni amadafari. Ati ni amadafari narimo mbwira ko ndakorera ndi muri uwo mushinga Ariko ngo ivugabutumwa ry'iki gihe naryo yewe. Ngo yamateza akavuyo cyane. Eh? Bamambwira ati iyo sadaka nimutayizana ndabaheza ababyeyi banjye. Ibyo nabyo byaravuzwe. Byaratrendinze cyane, cyane. Ndetse byazanye ibiganiro byinshi nyine ku ma YouTube ndetse no mu makanisa, abantu bibaza ati ese nimba muhagurutse gutangisha isadaka, nimba ari iy'inyubako iba iy'inyubako, nimba ari iy'umuvugabutumwa iba Niba iy'umuvugabutumwa umuvugabutumwa, uko abandi bakavuga ati ese ko bagenera umuvugabutumwa niwe Niwe wigenera, niwe wikorera mu gaseke se rwa rusengero n'urwiwe. Tukiri n'aho ngaho, wenda ko turagenda tukora nyine ya analyse, ko turashaka gushira ibintu ngo tubigire lie verba, noneho ukibaza se ubu insengero z'ubu nimuzaba mutumiza umuvugabutumwa azoza aza yitwaje ikiwe giseke, ku buryo muzoza mutura nimurangiza kugira ngo ntihabeho wenda ntuza bariya bashatse ngo wenda ngo bararebamo, Bacanganye. Nibarangiza cyama gifata agisubize mu gikapu ciwe. Niba ari ugusohoka ngo abasohoke kera yagize gute? Yabize. Ayiwe kera yagize gute? Gikura ngo yayabonye. Ku by'ukuri mwe mwemera ko umuvugabutumwa agenerwa cyangwa mwemera ko umuvugabutumwa agomba guhabwa? Aragenerwa. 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 Kuko akagwa Ntabwo ari rusengero akazi si kaba urwiwe. yajemo. Kandi si akazi aba yajemo, iriya ni nka pourboire baba bamuhaye kubera ko wenda nko Ni agashimwe. kumwakuraja kugira ngo wenda niba ari abana yasize Yes, birumvikana. ntababuriremo Kuko wenda nawe. biteza biza, ariko bazabaha nyine ifaranga. Ariko ubu nyine hari bamwe babikoraga, hari bamwe basigaye babikora babaye indyamirizi, bamwe cyane babikora mwabo w'akazi yagenda. Hari umwe wagiye ushize. Noneho iwe ntibamuha n'imperekeza. Yama yandikira pasiteri, aramubwira ngo: "Désormais, depuis aujourd'hui, ninongera gukandagira muri urwo rusengero rwawe, bazonca amaguru." Kubera iki? Ati: "Mwansuzuguye, nta kintu ntimwandemeye. Kubera iki mutandemeye kandi nabwirije?" Pasiteri ati: "Hari umubyizi wari uriho ko wari ujuje kubwiriza? Twari twavuganye iby'amafaranga. Ninde wabaroze mwe bundi?" Ariko uwo pasiteri nawe araketse, kuko muri uko kubwiriza kwe yinjije amafaranga. Pasiteri ashaka Noneho kuba nyine ibintu byose byabaye business. Ni Icyo mushatse business kuvuga. cyane. Ni ukuri, mu by'ukuri nta ya njiri ya kera nyine ngo Imana iguhe umugisha, yawuduhereye muri Yesu Kirisito. Igisigaye ni amafaranga. Nimba waje kubwiriza, baguha ifaranga zawe. Witahe. Yesu. Ni Ariko iby'iki gihe Ni ukuvuga ngo uri umuhashi, niyo nazaga Niko mbona. bimeze. Hari ibintu ariko N'abakinnyi biteye ariko muri iki byagenda. gihe. Tuvuge wenda ni urugero tugiye gutanga: nk'iyo umuntu avuye ahantu akaza mu ivugabutumwa, cyangwa ukabwira umuntu ngo naza gusengera, nicyo kimwe, byose biri mu rwego rw'ivugabutumwa. Hanyuma ugatabaza ukavuga ati: "Eme, Satani yateye hano, nimuntabare mu rwego rw'amasengesho." Wenda we ntushoboye kwisengera, uza abantu basenga. Wabwira umuntu uti: "Ngwino usenge," wa muntu, kuko narabyumvise ko nabyo bibaho, wa muntu akakubwira ngo: "Tegura transport yo kunjana no kungarura. Ikindi cyongeyeho, abana ndasiga nta ration, ushake na ration y'uyu munsi." Mbese ni par jour. Ese ibyo bintu kweri mu ivugabutumwa ry'iki gihe birakwiriye? Njyewe mbona Ikindi cyongeyeho, aho ngaho Imana yaza kumva ya masengesho? Sinzi ukuntu ugiye mbyumva. Ese umuntu yaza gusengera umuntu, tuvuge niba ari umurwayi cyangwa niba ari ikibazo cyabaye mu rugo, hanyuma akamusengera, wowe kera wa muntu yamaze kukurisha amafaranga uri butange, rya sengesho ryafata ku Mana? Ahubwo sinzi ko no muri plafond ryohagera njewe uko ariko ubu nyine nibyo bigezweho. Ubu nyine ibintu byose babigize business, haba ari mu nsengero, ubu ahantu hose ni business. Ukwabe nuko mbaye mvuga, ni business. Ni ukuvuga ngo ibintu byose ubu nyine barabikomeje ngo baruhe, barabyorosha. Oya, noneho ngo bigere mu barakubwira, nsengero iho Imana irabibona nawe. Ngo bigere mu nsengero iho birarenga. Ati: "Mbonye igiheko, kandi icyo giheko bambwiye ko kiri Mombasa, neza kuri Océan Pacifique, niho gihambye. None keneye transport, kandi icyo giheko gifite kuzotuma abana bawe badakura, bazokuma ari ibihigo bitahaguruka." Umugabo ati: "Uko ni ukuri niko ubonye?" Kamaguza amafaranga yo muri lodge ari buzoraragayo, amafaranga wenda ni SGR, ni wenda niyo yihuta. Ati: "Kandi icyo gihe ko kirasaba ko habaho intervention rapide, habeho bagendere muri ya gari ya moshi imwe y'uwahoze ari perezida, former president Uhuru, niyo iza yihuta cyane kugera Mombasa." Ifaranga, ubu ibintu ni business. Muca uvuze iyo nkuru y'ibiheko, nibuka iyi nkuru nyine imaze iminsi mikeya y'agahanga. Ibyo byose Kagahanga batuye hariya. Eh? Karagahanga nako ni akasamutwe. Agahanga kari agahanga ariko. Kari karimo ibintu byinshi. Byavugaga ko nyine ari igiheko nk'uko wari ubivuze, byavugaga ko ari ubucuruzi bundi agiyemo. Ariko Zavuga nyine hari n'abavuze ko ari umuntu ushobora kuba wenda ngo ari umuntu wasengaga, ngo akaba yari akazanye kugira ngo agatereka ahantu, najya guhanura ahantu, najya kwerekwa ahantu, ngo avuge ko ari igiheko kiri quelque part. Niko bagiye. Eh? Rero urumva nibyo mbaye ngo uko ibyo byose ni amaco y'inda nyine, ni kwa gushakira nyine inyungu rimwe na rimwe aho zitari. Ngira ngo iby'Imana kuba dukurikiye ni sans but lucratif, ni igikorwa ukora cy'urukundo, ni igikorwa cy'ubumwe. Umuntu akaba yaguhamagara akakubwira ati: "Yewe, ntabara, bene ngango bamereye nabi, simbaye nsinzira, ko ndumva amajwi ahamvugiramo ntazi." Yes, reka dukomeze twibukanya n'ubundi byagiye bitrendinga. Tuvuga gutrendinga, Hari undi turavuga wavuze. cyane cyane ku ma social media yacu wenda Hari undi- akorerwa hano cyane. Hari undi wavuze ngo inzira ya Mexique ni ngo ni icyaha. Iyo nayo ni inkuru yagize. Ariko mwokagira ngo kuca Mexique ngo ni icyaha. Iwe yaciye he abivuga naho ari kandi Oya, ni karaja Amerika. Uretse n'uwo nguwo nyine, ariko n'ubundi tugarutse n'ubundi inkuru cyangwa se ica inzira ya Mexique yarahitinze cyane. Cyane. Kandi bavuga ko ari Kayore yatangiriye. Kayore niyo ibamo ibintu byose. Kayole badushinjije ibintu byinshi cyane, badushinjije ibintu byinshi kabisa. Tukiri aho, turagenda twibutsanya inkuru nyine zagiye zitrendinga cyane kuri ayo ma social media yacu nyine. Hari inkuru ya Air Force na Bey, murayibuka? Nayo yaratrendinze mu buryo budasanzwe, icuranga ko bamwe Ngo nyine bamwe, ari impinja mu ari amabebe spirituel mu gucuranga. Ah, yes, abandi nyine aribo abami nyine b'injyana babyina nyine, ndetse bamwe bavuga ko n'ubundi badakijijwe nyine, aribo Air Force nyine. Iyo nayo ni inkuru yagiye itrendinga. Yakozwe icangaza iriya nkuru. Cyane. Okay, dukomeza nyine twigira muri ano mezi nyine Ya bugufi, aho ibintu byagiye bica. Njyewe ni inkuru y'umukobwa nawe n'ubundi ari n'umukobwa uri ino n'umugabo uri Gotamasimbi, bapfumwe ngo ati yaje aje kunsura, birangira akinze urugi ko nta gusohoka mu nzu, ati COVID irabaye, tugume mu nzu kugira ngo ndebe ko wa mugabo ati jewe naya yaje nari mbifite muri gahunda, uti nari nje kukureba, sinari nguhamagaye ngo uhite ubu uwo mu nzu nyine ngo tubane. Ako kantu nako karatrendinze kandi katrendinze cyane. Ni twinshi, n'ubundi ni umukobwa n'umuhungu bose bari bwota amasimbi, bazizanya ngo umwe ngo ni uwo mu nzu ntoya, ngo undi ngo sinzi, ariko ngo kagira Imana, ibintu byaranze uno mwaka ni byinshi. Dukomeje muri ano mezi ya vuba wenda, ibi byagiye bihitinga cyane cyangwa se bivugwa cyane. Izindi nkuru zagiye zivugwa ni nyinshi, zirimo ababyeyi nyine n'abana. Tutaragera kuri izo ngizo, hari ibyagiye bivugwa cyane muri communauté yacu, ikintu kijyanye no gufomora. No gufomora. Musabwa, sinzi ko wakivugaho. Bamwe bati gufomora ni icyaha. Yewe, ejo bundi hari ubukwe natashe hano hafi Nairobi Christian. Noneho ndatangara mbona abakecuru n'abasaza n'abasore bakiri batoya n'inkumi bicaye hanze. Noneho ndibaza ntese abangaba byagenze gute? Abandi bari mu bukwe. Noneho mbaje amakuru, baravuga ngo bariya ngo basengera mu itorero ryitwa ririya riba hariya mu gishanga, ryitwa gute? Ryitwa Ririya rya apôtre. Ngo kwa apôtre Nteziryayo. Nteziryayo. Ngo bariya basengera kwa apôtre Nteziryayo aho. Ibo ntibaza binjira mu rusengero ngo barebe ibiya bivuga ngo yaye, ngo nibinjira mu rusengero ngo baratengwa. Ntese kubera iki? Ngo barinjira mu rusengero ari uko biriya byo gufomora Zarangiye. byarangiye, ngo Uyobe habamo gusa. ngo habamo kubesha. Noneho ibi bintu bigiye byaduka muri iyi minsi, umufomoro ko wahozeho kuva kera, ko nta kintu kirandura umuco, nta gihugu kitagira umuco, nta n'ubwoko butagira Agahugu umuco. N'umuco wa nta n'ikintu babona cokuraho umuco wacu wa Kinyamurenge. Wenda gusa bozana izo nyito zabo n'utundi bogenderaho, kuko buriya nitwe mucoga. Kandi buriya nubwo bokwitwaza ngo kiliziya yakuyeho kirazira, twebwe ari kirazira za Kinyamurenge Zitova. zitovaho kugeza Umunyamurenge avuye ku isi. Mu yandi magambo, twebwe nitwe muco n'umuco ni wo twe. None se twokwikuraho umuco, ubwo twoba turi umwijima? Sinzi ko ntahuye. Nari mvuze ngo turi umuco n'umuco ni we twe. Nyuma y'umuco twita umwijima, tutari umwijima, turi umuco nyine. Ntacyo kuraho umuco wacu wa Kinyamurenge, kuko twebwe turi umuco n'ubundi. Oya, ariko hari n'ikindi kintu, wenda tujye dukora n'ama analyse wa mugani, tugaruke ku bintu nk'ibyo ngibyo. Ese ni ukuvuga ko abakurambere bacu, ba sokuru, wenda bo muri iyi minsi mikeya wenda batambutse, n'abo hambere, ni ukuvuga ko bariya bose bagiye bashyigikira gufomora? Bazaja kwa Shitani. Twebwe mu muco wacu, nos ancêtres cyangwa se abakurambere bacu, nibo bantu twigiye ku birenge. Kuri none tuja guhindura abo turibo. Ubwo duhinduye umuco wacu, natwe twohindura ubwoko bwacu, tukaba twita Abagikuyu, tugatangira tukita abana ba Njoroge, abandi ba Njoguna, abandi tukabita andi mazina, ba Winja n'andi n'andi. Cogeka tuzoba twahinduye umuco, ariko Umunyamurenga akiri Umunyamurenga, afite uwe muco tutokuraho, dukomora ku bakurambere bacu. Bivuga ngo rero ibyo None ibi abandi ni ibiki byajerora? Ni ibyateye. Eh? Ni ibyateye. Ni ibintu turi no izo ni ibintu nabyo byagiye bitrendinga. Dukomeze tugende tuganira n'ubundi, ibyinshi ni byinshi cyane zaranze uno mwaka, ko turagenda tubizi. Hari inkuru z'amadeni zaranze uno mwaka. Hari amadeni yavuzwe y'amadolari menshi, ariko finally Nawe nk'uko ntayumvise. We ni nkaho utari ino, twe turi ino. Ushobora kuba uvuye za Bangladesh byibuze, cyangwa za Massachusetts. Bangladesh. Hari inkuru z'amadolari menshi nyine zagiye Yasirikiye. zivugwa, yasirikiye cyane, kuko hari ubutekamutwe n'ubwambuzi. Ntibivugweho rumwe nyine, ariko byarangiye kandi byarangiye neza, ariko byaravuzwe, turi mu byavuzwe rero nyine cyane, byagiye bitrendinga cyane. Hari inkuru kandi zaje nyine z'ababyeyi n'abana. Nazo ziravugwa cyane muri ino minsi, ndetse ziteza n'ibibazo bikomeye mu itangazamakuru. Bituma ndetse n'itangazamakuru dushaka noneho bamwe kwirevolta, abandi twama dukora inama ziri improvisées. Ariko uyu mwaka warimo udusha twinshi, wari Uyu mwaka? umuriro, wari umuriro kabisa. Cyane, abenshi bavuga ngo ntuzagira amezi 12, ariko byarangiye nyine ariyo bitewe n'ibintu byagiye Biwuvugwamo. Biwuvugwamo. Yes, inkuru zindi rero zagiye zitrendinga muri uno mwaka nyine uri gusoza. Cyane, uyu mwaka wari urimo udusha twinshi, naho twabonye kandi n'ubundi umukobwa uri Bwanacambwe n'umuhungu uri Bwanacambwe, ngo buce barakundanye, ngo bije kugeraho byakageze, wa undi ngo aje kumubombora, birangira umukobwa avuze ati: "No, simkigiye, mbivuyemo." Abivamo muri ubwo buryo. Bicika, biraba, biracika, biracicikana, biravugwa hirya no hino, birangira umukobwa yisubira iwabo. Ariko nyine ntiyavugwa rumwe nyine, bivuga ko ababyeyi nabo baba babigiramo uruhare, kw'abana kutubakana bonyine kuri bonyine, ko nabo bari mu gusenyera abana. Ndetse biratrendinga, ariko kandi tubirangiza tubwira abantu ngo abantu bareke abakundanye bakundane, kuko urukundo burya ni indwara, iyo rutavuwe rwo kwica nk'izindi zose, rwo kwica nka malariya cyangwa nka za tuberculose. Nuko ibyo ni ibintu nabyo byagiye biranga n'ubundi juste uyu mwaka nyine, utuntu dusha nyine twagiye tubamo. Akandi nibuka nako katrendinze cyane muri uyu mwaka nyine n'ubundi ni ku bagabo babiri n'ubundi bari bavuye aho bavaga, bafatanywe ibindi bintu ndavuze. Biravugwa nabo cyane, biravugwa. Ibiheko se? Biravugwa, biravugwa na byagica se, umuntu asigaye abitinya noneho z'abatanditse, biravugwa, birangira n'ubundi juste tuvuze ngo abantu bareke kubesha abandi, baza basenga batitwajije amahembe. Ni muri ubwo buryo. Ikindi mwibuka ni ikihe cyaranze uno mwaka kuba dukurikiye, kugira ngo tugende tubibutsa nyine udusha twagiye tubamo, wenda tugana ku musozo? Iyindi nkuru rero, wenda ntaravuga n'indi nkuru, n'abari kutwumva wenda muri kumva nyine ko tuba dusa n'abaha baca hejuru, ntabwo twinjiramo n'ubundi, ntabwo ari inkuru tuje kuvuga cyangwa se kubibutsa gusa ibyavuzwe cyane cyane muri itangazamakuru cyangwa se kuri social media, cyane cyane nyine izi dukoreraho. za hano muri Kenya cyane. Yes, hari inkuru rero ya vuba vuba ya Nyamwiza na Rugoro. Iyo ni inkuru yavuzwe cyane cyane, isa n'iteje umwuka wundi, izura ibindi bitekerezo, ibyura izindi mind. Donc ni inkuru yashaganyije ibitekerezo by'abantu. Yes, iyo ni inkuru yavuzwe cyane. Ku by'ukuri ni inkuru yakuruye byinshi, ndetse kugeza aho abantu baja muri polisi, ndetse kugeraho no gufungwa byari bigiye kubamwo. Ereze make n'ubundi icyo abantu babereyeho ni ugukuraho nyine izo kazarika, ayo mapepo Ni kazarika. Oh, mu nkuru zavuze, turashimira ndetse na Nyamwiza. Mwe tumwifurije na Noheli nziza n'umwaka musha muhire, Nyamwiza. Yazanye Rwose. ijambo kazarika rirakwira. Ipepo kazarika. Ipepu. Turamusuhuza rero Ryari rimufashe. Ahari. Akunda kurivuga rya gica ryari rimukozeho, ariko nyine rezimake byarangiye Yes, n'ubundi. Turamusuhuza rero ahari ku Masimba TV. Ku Masimba TV rwose. Tukiri aho ngaho n'ubundi, hari ibyashaganyijweho n'ubundi n'uwo bari bubakanye mbere wo muri Canada, umugabo ati ni Mutabazi, nabyo byaravuzweho cyane nyine hano gutya. Yes, tugenda tugana ku musozo, sizi ko hari akandi gakuru mwaba mwibuka, kubera ko dushobora kuba tutanabikurikiranyije neza uko amezi byagiye bibamo, ariko birahari byinshi. Sinzi ko hari akandi mwaba mwibuka, nubwo kaba ari ako mu mezi yashize. Akandi gakuru? Akandi wenda, ariko wenda tuza no kurangirizaho, ni ivugwa nyine ryo mu makanisa nyine ukuntu. Hari n'akandi k'abapasiteri babiri bateranye amagambo. Ngira ngo murabyibuka wenda, ngira ngo ni pasitori. Tubavuge mu izina, wihorere. Nta mpamvu yo, reka tureke amazina. Wowe Abo uvuga bapasiteri nabi. bateranye amagambo, noneho umwe uyu munsi tukumva ijambo rye, undi ejo tukumva irindi. Ibintu biratrendinga cyane, bifata indi ntera. Sinzi ahantu, ntekereza ko wenda hari abantu wenda bashobora kuba baraje bakabakiza, bakababwira ati murekere aho ngaho, ariko byari bigeze ku rwego rutari rwiza cyane. Warabyumvise? Narabyumvishe. Hari n'undi mupasiteri nyine, tukiri n'aho ngaho n'ubundi, ahabwiriza yamasomera babo, ababwira ngo ese nute ngo bagomba gucikamo, kandi nawe n'ubundi tujuru yari yaracitsemo aho mu rusengero yari avuyemo, aje gushinguka. Arabatuka cyane, nabo bararakara. Bamwe nuko batagiye gusa kuri social media ngo babivuge, ariko ntibyari byoroshe gusa ukuri. Rezimake nyine n'ubundi nabyo byaratrendinze, birangira n'ubundi dusa n'abagize gute, n'aba uwo muriro nyine n'abawujimije. Kuba dukurikiye rero hirya no hino, twari tugerageje kwibutsa abantu ibyagiye biranga uno Ni byinshi, mwaka. ntitwobirangiza. Ni byinshi cyane, ariko gusa twanze no kwinjiramo cyane in deep, kubera kuko byaravuzwe. Nimukenera kuzoza mwumva akantu kamwe, wenda ugashaka kuba ugakorera research, amacano none ubu nyine yabaye en abondance, ni menshi cyane. Bazokore research nabo. Twari tugerageje kubabwira utuntu tumwe n'utundi Hari n'ibindi twaranze uno mwaka. Hari n'ibindi wenda dusoza, nabyo byagiye bitrendinga ku ma social media, amashusho y'ubwambure y'abantu hano Icyo hanze. narengeye Ako kuvuga kantu. dusoza, n'ama-audio. N'ama-audio. Ayo manyagwa nayo yagize umutwe uremereye. Ariko Ariko biriya nazo zo kwerekana uko umuntu yaremwe, nazo zaratrendinze, naho bamwe abadamu baba bamabwira abapasiteri ati nutayikuramwo ndaguha ababyeyi. Ibyo byose ni ibintu nabyo byagiye, ni ku by'ukuri nabyo byagiye bigira umutwe uremereye. Ariko nyine kuko twabibabwiye, ibihe buriya ni igitangaza. Uku turabyibagiwe, dukorotira uno mwaka wa 2024, tugiye mu dusha twa 2025. Tuzobaho. Niho tugiye kwimukira, turebega naho ibizohacicibikanira. Ariko uyu wa 2024 wari uteye ubwoba, habayemo uruvangitiranye rw'ibintu n'ibindi. Mexique yambuye abantu Noneho barashize. uravuga ngo Mexique. Twebwe uko nta muntu utarambuwe na Mexique, yambuwe na Amazon, utarambuwe na Amazon, yambuwe na Betika. Amazon. Ariko ibintu bimaze kutwambura ifaranga. Jewe hari umwe none arahembwiye nijoro, ndamufungisha kandi 5, kandi ndamushirisha moto. Akurimo ideni n'5. Ibyo ni ibintu byagiye biranga 2024, ni byinshi. Ariko rezima ko abantu n'ubundi bakigize gutera tugihari nyine, tuzogenda tubabwira bimwe n'ibindi uko bwije n'uko bukeye. Turabakunda kuri Joshua Entertainment ndetse na Rugenza TV ndetse na AMTV Show. Muza muhora munogerwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Bye bye, ciao ciao.